Ya nkuko musanzwe mimenyere rero mu buryo tubageze ha makuru bwa umunyandiko no mu mashusho n'amafoto tugiramo n'igice cyo kuganira n'abantu baba bagiye bafite amazina akomeye muri sport ndetse no mu yindi myuga itandukanye. Kuri uyu munsi rero dufite undi mutumirwa, dufite undi mushyitsi hano ku nyarwanda.com ngira ngo yatangira twibwira. Nitwa Rugira Yabo Hassan. Rugira Yabo Hassan urumva na amazina twibwire muri rusange ni muntu ki, bimeze gute? Rugira Yabo Hassan ninde? Rugira Yabo Hassan nyina umupira w'amaguru, nyina muri Mukura Victory Sport, rero wazire y'Ibutare ihuye, ariko nkomoka Kigali Kimisagara niho mu rugo. Utubwiye ko ukina mu ikipe ya Mukura Victory Sport, niyo watangiriyemo, tubwire watangiriye ukina umupira mbere yo kugera muri Mukura. Natangiriye mu ikipe ya Experience ya Kimisagara. Hari ryari? Hari ndakeka 2013 gutyo. Wamaze mu gihe kingana iki? Namaze mu imyaka igera muri 5 kuko nahereye abana tuzamukana no mu cyiciro cya mbere. Hanyuma wahise ujya? Kubera ubushobozi bucyaramanutse mpita nerekeza Igisenyi muri Marine nyina mu imyaka 2. Ubwo wageze muri Marine ryari umwaka? Umwaka ntabwo mwibuka neza. Uva mu ryari? Navuyemo 2017 njya muri Mukura. Marine wari wasinyemo imyaka ingahe? Yakinnyemo imyaka 2. Birumvikana ko wageze mu 2015. Okay, uva muri Marine ujya muri Mukura kugira ngo uve muri Esperance ujya muri Marine. Marine byahisabye iki, yatanze iki? Nacyo yatanze kuko navuye muri Esperance ntazi na mfite, nta n'imikino myinshi nakinnye urebye. Nakinnye imikino 3 muri championnat yose. Nagiye nkora test nk'abandi bose. Ndayitsinda nyine bangirira icyizere. Icyo gihe baguhaye konti, baguhaye amafaranga yo kugura cyangwa bagufashe nk'umwana baravuga bati vayo ikintu tuzaguhemba? Banzamuye nk'umwana nta mafaranga bampaye. Ku kwezi baguhaga iki? 70,000. By'amafaranga y'u Rwanda. Hanyuma uba muri Marine no muri Esperance, ni amakipe abiri, ubwo birumvikana wakinaga kuwuhe mwanya icyo gihe? Nakinaga kuri kabiri cyangwa kuri gatatu, hose njya makina. Hanyuma iyo uvuze kabiri no kuri gatatu, usobanurira abantu kabiri ni hehe, umuntu aba akina gute, gatatu ni he umuntu aba akina gute? Kabiri cyangwa gatatu ni imyanya ijya kumera kimwe kuko hose ni inyuma, ariko muri defense apana, muri defense ari hagati ku ruhande. Hanyuma muri iyo myanya uko ari ibiri, ni uwuhe mwanya we wumva uba wumva uri tayari y'uwuriho uri gukina? Ni umwanya w'iburyo kuko niko kaguru kanjye nkoresha k'iburyo. Hanyuma uva muri Marine ujya muri Mukura, urumva wari utangiye kugenda ukura. Byasabye iki Mukura kugira ngo ukure muri Marine? Byansabye gukora ndigaragaza sezo yanjye ya nyuma, nibwo umutoza Okoko yazaga kuba yambwira yuko anyifuza muri Mukura, tugirana ikiganiro amuza n'abayobozi birakunda njya muri Mukura gutyo. Icyo gihe Mukura byahisabye iki kugira ngo igukure muri Marine? Twaraganiriye tugira ibyo twumvikana, barabinyemerera, ibyo nabasabye barabima, nerekeza muri ekipe ya muri Marine. Hanyuma birumvikana wavuye muri Marine uri umuntu ushakishwa, utubwiye ko wahembwaga 75,000. Mukura yatangiye guhemba ngahe? Birumvikana wari utangiye kugenda ukura, unagenda uniyongera ubumenyi ndetse no gukina umupira. Mukura yaguhembaga ngahe ugitangira kwigeramo? N'ibihumbi 150. Birumvikana umukinnyi urangije amasezerano muri Mukura, mwatwaranye igikombe cy'amahoro. Birumvikana mu makipe umaze gukinamo hari ibyo wagiye ubona byinshi bitandukanye, abatoza batandukanye. Nuhe mukino kugeza ubu ngubu wakinnye ukumva uragushimishije, n'undi mukino umwe wakinnye ukumva urababaye cyane mbese ukumva n'umupira wumva wanawureka cyangwa ukumva nawe ubwawe urababaye? Umukino nakinnye nkumva uranshimishije, birumvikana ni finali twakinnye ejo bundi twatwaraga igikombe cy'amahoro. Byaranshimishije cyane, byabaye nka surprise. Hanyuma umukino wakinnye ukumva urababaye? Umukino nakinnye nkumva birambabaje cyane, ni umukino twakinnye na Rayon Sports muri shampiyona Ibutare ku kibuga cyacu, tukayirusha cyane ariko tukabikarangira nta gitego tubonye kandi twakoresheje imbaraga nyinshi. Uri umukinnyi ukina inyuma iburyo cyangwa ibumoso, wari bwatsinda igitego kuri uwo mwanya ukinaho? Nta gitego nari natsinda. Ariko ushobora no kuba waragitsinze wenda ari nka penaliti cyangwa ari na kufura, nta na kimwe gitsinda? Uretse ejo bundi kuri finali natsinze, ariko nta gitego ndatsinda muri match iri kuba, kuko akenshi ntabwo nkunda kugera imbere cyane.
birumvikana ntabwo uraba umuntu mukuru cyane muri umupira amaguru ufite imyaka ingahe ufite imyaka 23 uvuga kwa himatariki mukwe kwezi hari nabakunda kuvuga ngo anniversaire yawe niba kuko ubyemera iba kuye tariki anniversaire yanjye iba kuri tariki 13/5 hanyuma ku myaka ufite waba ufite umukunzi uyu mukunzi arari yitwa nde umukunzi wanjye yitwa Rukia inde Rukia tubwira amazina yose ubwo ushobora kuvuga Rukia ugasanga ba Rukia ni benshi tubwira amazina yose Mutoni Rukia abahe cyangugu nihavuka nihakora bite nihavuka niho akomoka niho ninahi wawo mwamenyanye gute twaramenyanye kuko afite famiye Kigali yaraje Kigali famiye yawe yegeranye naho akunda kuza nyine tumenyana muri ubwo buryo ngo yaje mu baturanyi uramufatirana ntabwo namufatiranye nawe yarankunze rugira yabo Hasani mu makipe agiye ucamo tubwire nuhe mukinyi mwari muri kumwe mu kibuga mwabanye mu ikipe ukumva uri ukumva nawe uri proud yo kuba ari mu kibuga ukabuvuga uti bwo ahari image turetse na cyangwa se tubone inota rimwe nuwe nkikina muri Marine umukinyi ni bisanga hari babiri nizo match na niho mana nakinaga match nkunga kabisa yawana ni Manzi Thierry na Mugenzi Bienven hanyuma kuri ubu Mutebi ari mu kibuga nzi ko mfite na David hari inyuma banumva mfite security hanyuma umutoza waciye imbere cyangwa se umutoza bagutoje n'uyu mutoza uvuga uti hari ikintu yankoreye cyangwa se hari urwego yanshyizeho numva ntigenderaho na batoza babiri navuga uwa mbere ni Choka wampaye chance yo kugira ngo ntangire ngaragare uwa kabiri ni hari ingingo wampaye icyizere ejo bundi kuri sezanjye hanyuma ndi muri mukora hanyuma mukura Victory Sport mwayibayemo mutsindi igikombe cy'amahoro muzanasohoka amasezerano yararangiye ni iki kizere ufite cyuko mukura Victory Sport yazakongera amasezerano cyangwa se niba hari ibiganiro mu mwaka bwatangira kugira cyangwa se niba ari cyo bakwijeje bimeze gute mukura urabona amasezerano yanyu muri kurangira nitwaye neza ndakeka match nka 95% zose narazikinye nagaragayemo kandi natanze umusaruro kuwo bari banezeho pe mu bikombe bibiri twatwayemo kimwe nkuko twarabyize intego kipe ya mukura bari mu biganiro no manager wanjye mfite umumagarariye manager wawe bahe n'umunyarwanda n'umuzungu nuwe n'umunyarwanda okay hanyuma rugira yabo iyo ku mukino wanyu mujya gukina na Rayon Sports ni irihe banga bababwiye ni iki umutoza yababwiye mbere y'uko mujya muri ra match kuko ntago umukora ari kipe yabwaga amahirwe kuri ra mukino nubwo Rayon Sports nayo itarihagaze neza ni iki hari ingingo yababwiye nk'ibanga kugeraho mu kinyi 120 mutarinjwe igitego nanga mutarakinjiza ariko kuri finali mukaza gutera penalty 6 kuri mwe Rayon Sports ngirango ni iki kintu umutoza yabwiye muri vestiaire cyanyuma babwira mbere yuko musohoka muri vestiaire muza mu kibuga ni iki kintu yabwiye mugomba kwitwara rikari ijambo rya mbere nibuke yatubwiye yaratubwiye ko atugeze finali twarabikoreye tugume turi concentré twakwinjijwe igitego twagitsinda tugumane concentration kuko ekipe yageze finali ifite amahirwe yo gutwara igikombe hanyuma mumaze kugitwara byagenze gute mukigera muri vestiaire imbere yuko munajya nihuye ni mwumvaga mumeze gute mwebwe muri rusange nkuko waribaga muri vestiaire rero imeze byari ibyishimo byinshi cyane sinzi ko na keretse mbonye video nibwo nabivuga neza kuko byari ibyishimo cyane natwe twarishimye kuko ntaga ekipe yose iza igapfa gutwara igikombe ndakeka mu myaka nabayeho n'ubwa mbere nari mbonye n'igikombe kigiye mu ntara kuva natangira kumenya umupira mu Rwanda bivuze ko ari nacyo gikombe cy'ambere twaye muri kariyeri ntaga ari cyo cy'ambere natwaye ikindi muri experience nyizamura twaragitwaye hanyuma urakina umupira ukina mu mugugarizi nuwe mukinyi ubushaka kumva wakora nk'ibyo cyangwa se ugenderaho mukinyi mba numva nakora nk'ibyo cyangwa se nagenderaho Daniel Alves hanyuma mu buzima busanzwe tubwire rugira yabo yatari mu kibuga hanze hano hanze ubayeho gute ubukora iki babimeze gute mbese utubwire ndabyuka nkakora bino gutya na gutya iyo ntari gukina nyine tuvuge nk'ubu mu biruhuko babimeze gute iyo tutari gukina turi mu biruhuko ikintu cya mbere kindanga tunkunda gusari kuko ndo umusilamu nkora imyitozo yanjye nka mu gitondo nyuma yaho mba ndi mu rugo cungana n'amasaha yo gusari gusa nkajya gusari nta kindi hagati y'umuziki filimi amafoto
no gusoma byaba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa mu bindi ukora iki n'icyo ukora muri byo cyangwa ukunda kurusha ibindi ni ndeba ku mbuga nkoranyambaga naho ibya filime imiziki nago nda kubijyamo cyane urebye bivuze ko nta muhanzi n'umwuzi ndamuzi inde mu Rwanda hanze mu Rwanda nzi Christopher na Riderman hanze hanze nzi Chris Brown Perezida wa Ferwafa yitwa nde Perezida wa Ferwafa agiye wari mushyashya nago ndamumenye nzi de gore bavuye hanyuma mu bakinyi b'inshuti zawe cyangwa se mwigiye muhura nuwe mukinyi w'inshuti yawe wumva ku buryo abazi ibintu byawe byose cyangwa se kimwe nka kimwe cya kabiri cy'amakuru yaba yafite Daniel Sengimana wo muri wagiye gukina mu Misiri mwahuriye se ko mutigeze mukina mu ikipe imwe mwabwo bushuti bwaturutse nago twije dukina mu ikipe imwe ariko twariganye ikavuga imyaka igera muri 3 gutyo ariko twakomeje kuvugana n'inshuti yanjye hanyuma muri secondaire wize cyuko primaire y'abantu usanga barayize computer science urumva ni technology niki kintu wumva wabwira nk'abantu uba wumva wize kuryo wakibwira abantu nabo bakaje bagikora muri technology nuko gajya gahunda za technology nyine kuko niterambere nyizi mvuga nyine nk'akantu wumva ukoresha mu bintu wize ugakoresha kuko wumva ko no muntu wese abagomba kuba yagakoresha kamugira kamaro ni nk'akantu kuko yo wize technology nyine urabona ugera ku byuma runaka ushobora no kuvana ukajya mahanga utazi gukoresha technology za computer za kibyose nta kintu wafasha kuba wafungura ngo ubone ariko ibizi nyine urabikoresha tu ukamenya amakuru yose y'isi birumvikana ukamenya amakuru yose y'isi mu Rwanda tubwire ujye usoma inyarwanda ndayisoma cyane kuko niba uvuze kuyisoma ukongeraho cyane bivuze ko uyisoma nkangaye ku munsi nyisoma nka kabiri byibura iyo ugiyeho ni iki kintu ubugiye kurebaho cyangwa se icyo ufunga uruvuga uti iki ngiki ngiye kureba ni nk'iki amakuru ya sport kuko nkunda n'ubundi busatukazi kanjye no mupira haba ari amakuru agezweho yaba mu Rwanda ndetse no hanze akenshi niyo mba ngiye kureba narebaho ngaho gira icyo ubwira abakunzi b'umupira w'amaguru cyangwa se n'abafana ba Mukura Victory Sport cyangwa nawe muri rusange gira ubutumwa bagendera byibuze nko mu gihe cy'umunota umwe n'amasegonda 30 icyo nabwira abakunzi b'umupira mu Rwanda cyangwa n'abakunzi ba Mukura ni ekipi izasohoka bazayibe hafi cyane nk'uko bayibaye hafi kurinda itwaye igikombe muri shampiyona ntabwo byagenze neza ariko mu cyamuro byagenze neza nuko bayibaye hafi buri muntu rero ufana ekipa azajya agira kwihangana kuko igihe kiba kizagira ikipe gatwara igikombe ntabwo ari ngombwa ikipe igiye mu bihe bibi bayange ni gutyo bimeze so reka dushimire Rugira yabo Hassan ku ruzinduko yagiriye ku nyarwanda.com kuko twe twamutumiye birumvikana ubwo nitugira ikindi gihe tukamukenera kugira ngo ndizera ko ari karibu stari byasohoye mu mwanya